ahagutse n'ahanje nawe. Yesu ashimwe. Nongeye gusuhuza mu izina rya Yesu Kristo rikomeye kandi ritangaje, wowe utune izini kuri iyi ahagutse yanjye nawe, uyu muyoboro wacu wa YouTube aho tuvugira ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo biciye mu bikorwa no mu nyigisho z'agakiza bigamije kugira ngo umubiri n'ubugingo bw'abantu bihemburwe. Ni njyewe nanone Pastor Jack wongeye kugaruka muri agatebe kacu kugira ngo tuganire dukomeze n'ubuhamya bwacu twatangiye ndetse tuzagira aho tugere no ku musozo wabwo. Ariko naratangira nongeye kugushimira cyane wowe wakoze subscribe. Ariko se ko mutari mwambwira ngo noneho namenye no kuyivuga, muzi ukuntu byari byarangoye kuvuga subscribe, ubu nsigaye nyivuga nyine nta kibazo gihari. Imana rero ibaho umugisha, ndabishimiye aho waba uri hose. Wowe uvuga ikinyarwanda, Imana iguha umugisha ko wahisemo kuza kubana natwe kuri iyi channel yahagutse. Kandi ikindi cya kabiri nanone, wowe utaranakora subscribe, Imana iguha umugisha yuko watune inzini ukareba ibyo tuvuga. Ndakwinginze ngo utarakora niyo subscribe uzacemo mu byo twagiye tuvuganira. Niba wumva usenge, niba wumva duhuza, nawe uzakore subscribe. Kandi nubona duhuza ukumva ibyo mvuga bifite rezo ariko mu ijambo ry'Imana bihamanya na Mwuka Wera, noneho nawe ntukareke kubyoherereza umuntu wari we wese uvuga ikinyarwanda kugira ngo ibyo tuba tuvuga bigere ku bantu benshi. Hanyuma kandi akazogera nawe kugira ngo ujye ubona ibyo dushyiraho uko iminsi igendeza. Imana rero iguha umugisha kandi ikwagure mu bifatika, ikwagure no mu by'umwuka, ikwagure pe. Rero reka dusenge twiragize Imana dukomeze. Data wera, duciye bugufi mu izina rya Yesu Kristo rikomeye kandi ritangaje tuguhimbaza nanone ku munsi nk'uyu utugiriyeho neza. Haleluya. Ijambo ry'Imana ratubwira ngo impuhwe zawe n'imbabazi zawe zihora zunguka uko bukeye. None Mana yo kwiringirwa, uyu munsi naho turiho kuko wavuze ngo tubeho. Shimwe rero n'aka kanya yuko ibyo twaba turimo byose, Uwiteka Mwami Imana, tukiri mu isi y'abazima, haracyari amahirwe yo kubaho, haracyari amahirwe yo kubona ibyiza byawe, haracyari amahirwe yo gutabarwa, haracyari amahirwe yo gukira, haracyari amahirwe yo kubona ibyo tugusaba. Habwa icyubahiro rero Mwami Imana yacu muri byose. Ariko Data, tutaratangira tubanje gusengera abantu bose, umuntu wese waba utune inzini kuri yahagutse, umuntu wese waba ufite ibibazo mu mutima we, ubabaye, ufite agahinda, Uwiteka Mana waje kuvura imitima imenetse, uri muri gereza, Uwiteka Mwami Imana y'umwuka nifatika, uwaba warafungiye ubusa n'uwaba warafungiye ukuri, bose Data ubasange ubagenderere. Mwami turagushima Data ko nta hantu utagera, ntaho umuntu yaba ari utabasha kumuvana. Abafite ubukene, abafite Data buja abarwaye, Uwiteka abafite agahinda, abafite ibibazo, abari mu rugendo, Uwiteka bose tubasabiye bingana cyane ariko aba mu nzu y'Imana, aba mu nzu ya Data buja abo turabasengera Data kugira ngo Mana abakuzi barusheho kukumenya, Data buja n'abatakuzi bakumenye, abera bawe bakwishimire. Data buja Mwami Mana urakoze kubikoze, urakoze kuboko kwawe gutabara kudutabaye, kandi ukuboko kwawe kurinda kuturinze, ukuboko kwawe kuturwaniriye. Urakoze kuduha intsinzi mu ngo zacu, intsinzi twinjira, intsinzi dusohoka, intsinzi mu mirima yacu, intsinzi ku ntebe zacu, intsinzi mu biro byacu, intsinzi mu rubyaro rwacu, intsinzi. Urakoze ko Data uduhaye kwaguka, kandi ahatari amahane, ahatari intonganya, Uwiteka ahatari amahane, twabaye mu bintu byinshi by'amahane, ariko uyu munsi wongeye kudushyira ahantu hagutse. Mwami habwa icyubahiro nanone n'iteka ryose. Amen. Imana ibaho umugisha. Rero kadukomeza aho twatugereje ku bijyanye na bwa buhamya bwanjye, ukuntu nagiye muri Kenya gushaka Yesu nkahura na Satani igenda n'amaguru. Reka ubushize rero nari ngejeje ku gice cya 5. Ubwo umuntu wese uzashaka kureba ibyatangiye no gusubira inyuma akarebye ibice 4 bitangira. Igice cy'ubushize ni isaha yose, ariko
nk'iminota 30 ubuhamya butangira hagati y'iminota 30 uko niko nayowe turabaganira kandi ndumva ko ibiganiro twaganiriyemo byari byiza. Iyo mvuga kuganira n'ijambo ry'Imana rega turariganiramo. So Imana ibaho umugisha rero we wakurikiye kandi ni ukuri kugira ngo umenye ibyo nkubwira ugomba no gutangira ukumva na biriya byatangiye. So uyu munsi rero tugiye ku gice cya 6 twagarukiye aho nari maze kugera aha ngaha. Twagarukiye aho abo bantu bari bagiye kunyica, numva ko bagiye kunyica ariko mu nzira z'umwuka nyine, mu nzira zitagaragarira amaso y'abantu, ariko ngenzi ko ari ukuri kubera situation nari ndimo. Ubwo rero nari namaze gukwitinga nabivuyemo neza, ntangirana urugamba rw'ibitero n'abo bantu bo muri Kenya. Nta wundi mvuga, ndavuga wa mugabo witwa Dr. David Owol w'umunyakenya ufite abantu benshi cyane. Mvuga abantu benshi na miliyoni w'abantu bakurikira, nanjye uwo niwe nakurikiye mbona ko ari mu mwuka w'Imana. Ndagira ngo mbabwire igihe nagiye muri Kenya ni mu mwaka wa 2011 uhera winjira mu mwaka wa 2012. Iyo bitaga Kisumu Kesha mbega n'amakesha n'amakesha, ubwo n'amasengesho yo kuraramo umwaka urangira. Hari ahantu twagiye muri Kenya nahuriyeyo n'abanyarwanda bari bavuye mu itorero ry'Inyabugogo. Kuri iriya torero aho korali yose yagiyeyo, ndagira ngo mbibutse, mise mbyibuka numva ngomba kubanza kubibabwira. Ndagira ngo mbibutse ukuntu ya ndirimbo yanyu nayibutse yavuga ngo sema nami, ni mu Giswahili vugana n'umutima wanjye, sema nami, sema na roho yangu. Ntago mva navuga ariko byo kuririmba ntago ari ibyanjye. Muribuka ukuntu mwari mwambaye uniform zera z'amakanzu n'ubururu gutya mu ijosi. Muribuka ko byageze hagati agahamagara ikorari y'abavuye mu Rwanda, akajya hamagara ngo from the mountain, akaza kabahuhamo mu gatembagara. Benshi mwese muratembagara, bahuhamo inshuro ebyiri. Nanjye kuri kara gatuti kaho nagiyeyo hejuru, murabizi ko yagiye cyo gusoza. Ariko nagira ngo mbabwire nawe mushumba wabo bantu, uzi ko nabikubwiyeho, ni ukuri niba nta muntu wihannye ngo yivane miriya myuka ni ikibazo gikomeye. Kandi nzi neza koko nta muntu wavuyeyo ngo agire amahoro kuri ya muntu, ntabwo ari umuntu w'Imana vraiment. Ubu ngubu se koko niba uyu munsi, ariko muribuka wa mugore witeye hejuru akavuga ngo nana mipiga vigeregere, yarangiza akavuga ngo umugore akisimbagiriza akakubita hasi akavuga ngo I bless you internally. Who is he to bless somebody internally? Murabyibuka ariko muribuka kuntu abantu bari bameze, muribuka kuntu abantu bari muribuka ibyahabereye byose, nta kintu cy'Imana na kimwe cyari kirimo, sibyo? Ubu rero igenda bigaragara ko uriya muntu atari umuntu w'Imana. None iriya myuka babahuhiyemo, muzi ko avugaga catch akabahuhiramo ibyo bintu byose. Niba utarihanye ngo usabe Imana imbabazi, ugukore deliverance, ubwo wumva ibintu wikoreye bingana gute? Sinzi rero uko mumeze, igihe gusa ndabasengera. Kandi nabonye no muri 2016 ubu ngubu ndimo ndebaho gatoya, nabonye yuko hari n'uri wajyanye ibendera idarapo y'u Rwanda APPA, nkuko nanjye najyanye y'iki gihugu. Twumvikane abanyarwanda, niyo mpamvu giye numvishije ko ngomba gutangira mbwira giye, urumva nyine abazi murabizi, niyo mpamvu natangiye mbabwira mwebwe abanyarwanda kugira ngo tumenye ibintu, tumenye aho tugeze. Ni ukuri rero, ariko ubwo hari uriya, ariko hari n'abandi no mu Rwanda barimo, no ku isi yose barimo, kandi natwe twese nk'abandi bose twirirwa twirukanka dukurikira abahanuzi b'ibinyoma. Tuzi yuko umurongo tugenderamo ari wo muri Matayo mu gice cya 24 ku murongo wa 23, tubwira ngo niba tubwira ngo Yesu Kristo ari hariya cyangwa ari hariya ntituzajyeyo. Yesu aravuga ngo arabitubwiye ngo bazaza bakora ibimenyetso n'ibitangaza, ngo bashaka no gushuka no kubeshya abera intore z'Imana niba bishoboka. Rero nanjye icyo gihe nagiyeyo muri Kenya, nagira ngo numva naragezeyo ku itariki 29, ku itariki 29 niba ntibeshye, niba atari 28. Icyo gihe nagiriye muri Kenya, nari ndi mu gihe cy'ububyutse, nari ndi mu gihe cyo gushaka Imana, cyo gukorera Imana, nari ndi mu gihe cy'ububyutse cyane. Ariko ubwo bubyutse, kubera kuba mu bubyutse no gushaka Imana, nasanze nyobye ngiye ahatari Imana. Nukuri biragaragarira buri muntu wese. Je rero sinshaka no kumushyiraho hariya. Impamvu ntashaka kumushyira hariya, havuga amazina ye yitwa the mightiest prophet of God, niko yiyita. Ubu afite urufunguzo rujyana abantu mu ijuru. Ntago nari nabona umuntu usuzugura Imana kuri iyi si. N'ubu ndacyabivuga ngo niba Satani ba mu bantu,
iri muri uriya mugabo. Nari nababwiye ubushize yuko najyaga mbona ibintu biguruka. Urabona abantu babona nabyita ngo iki se, hari ibintu bita dragon nge sinzi niba zibaho, wenda ababizi bambwire, ariko najya ngira ngo ni imaginary ntuza reptiles sinzi niba ari iki reptile, niba ari igiki nk'ingona, ariko igatera ukundi kuntu nka bya bikoko kera bavuga byabagaho bya dinosaurs, hanyuma ziraguruka. Ariko nanone dragon ni ikiyoka. Urabona nk'ibintu byo mu Bushinwa mujya mubona y'Abashinwa bafite festival, sibyo? Bagira ikintu gitukura bambara cy'ikiyoka gifite ibirokoroko muri festival z'Abashinwa, ariko gihe nta mashusho ngomba gushyiraho. Rero zirarizo dragons ni ibintu bimeze nk'ingona n'ibindi bimeze gutyo biguruka nyine bikaruka umuriro. Ibyo nabibonaga muri film, ariko ibitero bitangiye hano iwanjye byatumaga ntasinzira. Byaragurukaga hejuru, narabibabwiye ubushize. Noneho bikaruka ibintu gutya imbere y'umuryango aho dusohokera no ku nzu n'ahantu, ariko ibintu bimeze biri green, very green, ariko biri slime nk'ibigeri, bimeze nka geri ahantu hose. Ubwo umunsi wirirwaga urabyumva nawe ntabwo ushaka kubijyamo. Hanyuma ikindi, noneho ibitero byo ntago wabonaga ko hari ikintu gihari, ntago wacyumvaga, ariko ukumva ibintu nyine. Ubwo rero narahumirizaga nkabona ibintu biteye ubwoba, nkabona ibintu biteye ubwoba, kandi rwose nkaba numva biri physical. Naretse gusenga mpumirije, ntangira gusenga ndeba amezi 6 yose. Amezi 6 ngira ibitero. Ntabwo nshaka kubivuga byose severe yabyo, kuko ntago ari ngombwa kuvuga ibintu biri nasty, ibintu biri disgusting, biri nasty, ibintu bidafashije. Ntabyo nshaka kuvuga kuko ntacyo byenda kukumarira, nanjye ntacyo byenda kumara. Icyo nzi gusa byari ibitero biri bisa nkaho biri physical, bitari physical, ariko bigaragara neza. Wabaga ukibamo ukumva ko ukirimo, nyine wabaga ukirimo. Ase mu bibasobanuriye gute? Mbega ni ibintu wumvaga bifatika. Nkajya senga noneho nkanuye, kuko ntagomba guhumiriza, kuko iyo nahumirizaga nabonaga ibintu. Noneho ikindi cya kabiri, kuryama ubwo urumva ni intambara, ariko nkasenga, ariko Imana yarahabaye. Nagiye nca mu bintu bikomeye. Hari rugero nigeze kubona uriya mugabo aje n'ubwato, sibyo? Araza n'ubwato bunini mu nyanja. Ageze hagati mu nyanja atuma inyoni isa nka eagle buriya niyo gaca, murambwira na gaca cya gisiga gifata inkoko cyangwa cya gisiga gifata inkoko kiguruka hejuru. Eagle kigurikira hejuru cyane, ariko gifite ibyara. Ndamubona ari hose nkaho twaye ubwato ari mu nyanja, ari kumwe n'abantu benshi. Araza ayohereza icyo gisiga, kiraza kirabura, kiraza kimfata ku kuboko kwanjye kw'iburyo, kijombamo inzara zacyo, kirafata kirinjira, kiguma gihahagaze. Nanirwa kukivanaho. Urumva kiraha nyireba, nanirwa kukivanamo, ariko ndataka kiraho nyine kiranshinga inzara. Ngiye kubona mbona haje ukuboko, Imana yo mu ijuru, ukuboko kuvuye mu ijuru kuraza gufata cya gisiga, sibyo? Gufata cya gisiga kugibita hasi, kirashwanyagurika, kirasandara. Mbona kusibanganyije hahandi ndabyuka, nkabashimye Imana ko byabaye. Icyo ni urugero, ntabwo kiri nasite cyane kugira ngo nicyo nakibabwira urumva ko gifatika. Hari ibindi byinshi ngiye mbabwira ukuntu byagendaga bikorwa, nabangira inama n'abandi bantu bakora bene nka biriya, kugira ngo mbahaye ubundi bumenyi, kuko biri ibyo yakoreshaga narabibonaga nkabimenya. Ndamutse rero mbabwiye neza uko byagendaga, naba ntanze ni nko kubwira umujura ngo nagiye kwiba, ngo umuntu acaha apfumuraha akora ibi ngibi, umuntu asanga ari umujura agera nawe akajya kugira gute kwiba. Rero hari ibintu nashaka kubabwira, kuko iyo mbigiyemo muri details bisobanura ko ibintu byakorwaga neza. Hanyuma igihe kiragera, hashize amezi 6. Urumva simbabwiye ibyabaye muri aya mezi 6, ibintu byabaye bibi mu rugo rwanjye, mu kazi, ibintu byose byabaye. Hari umuzambiya usenga ku itorero, ajya avuga ibintu ngo ni vundawura. Urumva nanjye ibintu byabaye vundawura ahantu hose, ariko ndaguma ndasenga. Imana yabanye nanjye. Iyi Mana yo mu ijuru ifite imbaraga. Mpitamo kuvuga ngo uyu munsi ngewe ndasenga nkumirije,
kuko ndambiwe ibingibi byo kuntwara nkuko bishaka. Uwo munsi ndasenga, nari ndimo mesa, umugabo n'abana ntago bari bahari, bari bagiye ku mupira muri siporo. Hari muri sama, hari hashyushye. Ndambura picnic blanket, umwenda dushaka gukoresha nko gushyira ku byatsi muri picnic, ukicaraho wenda urya nk'utuntu cyangwa uri kumwe n'abandi bagenzi bawe. Nanjye ndambura aho ngaho mu nzu yanjye, ntangira gushyiraho kuzinga imyenda nsenga, ariko nabaye determine ko ngiye gusenga mpumirije. Ndangije rero iyi myenda ndayireka, ntangira gusenga mpumirije, ndasenga numva ibintu nkuko bisanzwe. Ndavuga ngumva nimushaka muve mu mujye mube mu bantu mutambuke, nimushaka mumene inzu, nimushaka mukora iki, uyu munsi ndasenga mpumirije, ntabwo muzongera kuntegeka. Ndasenga rero sinamenye igihe nakomeje senga, kuko uko byarushagaho kuba physical na movement n'ibindi, nanjye niko narushagaho guhumiriza. Hanyuma rero umugabo aza kwinjira. Imana ishimwe ko atinjiranye n'abana, sinzi niba arabasize inyuma, niba barakoraga iki simbizi. Arinjira asanga mfukamye aho hasi aho. Noneho yinjiye, urumva kuko nubundi hari za movement nyinshi, numvishije noneho urugi rwo hanze ari rwo rukinguye, kandi nari ndi hafi y'urugi rwo hanze aho twinjirira muri koridoro. Rurakingura, numva rurakinguye. Ndavuga ngo nimushaka mukingure n'izo hanze zose, nimushaka mukingure n'amadirishya yose, nanjye ntago ndi buhumure. Hanyuma akingura n'urugi rwinjira imbere ahantu aho narindi mu gikoni. Noneho numva noneho wa mugani uko mbabwira ngo nimushaka muve mu bintu noneho bigaragara mbona n'amaso yanjye, nkumva ibintu bitangiye kuba physical. Noneho araza, ngira ngo niba yatarashaka kumvangira, ubwo nari ngihumirije nsenga. Araza kandi mfukamye hasi, urabona cya gipfukama hasi, ugapfukama hasi n'amavi n'amaboko. Nawe araza ahagarara iruhande rwanjye neza gutya, wenda adashaka kumvangira. Nanjye ndavuga nti uhagaze aha ngaha, nimushaka muhagarareho, nababwiye nimushaka muhinduka abantu n'ibintu n'ibikoko, ntabwo nanjye ndi bufungure amaso yanjye. Noneho ngeze aho numva kuko noneho presence, numva naye ibi bintu ndimo ndavugira ngo bihinuke ibintu, noneho ibi bibaye ibintu. Noneho mfungura amaso yanjye buhoro, mbona umugabo wanjye afite ikibasozi cy'ukuguru kinini, mbona ikiguru kinini. Ndambuye amaso ngeze hejuru ho gatoya, mbona ni kirekire, mbona ibiguru bibiri, mbona ni birebire. Noneho ndavuga nti bya bintu rero nabibwiye ngo bibe ibintu, noneho bibaye ibintu kandi binini bijyayandi. Nakubise induru n'abaturanyi barayumvishe. Nakubise induru, umugabo wanjye atumbuka. Mumbabarira akavuga seka nakeza, ariko nibiri nimugire ngo ntibyari ibintu mubigire ngo utize ko ibyo byabaye physical, nyine ni situation yari ibaye. Nakubise induru, umugabo wanjye atumbuka mu nzu arirukanka cyane. Hanyuma agaruka arambwira ngo ufite ikibazo cy'ubutwe, ufite ikibazo ki. Ariko uwo munsi nibwo navuze ni burya bya bintu, kuko nabyo byabaye byiza. Nivuge ne bya bintu nubwo bikora ibintu byinshi cyane, burya nabyo ntibishobora no kubamo ibintu bifatika. Niko nabitekereje. Ndavuze ushaka kumva physical, kumva ibintu bigenda, ukumva ibintu bimeze gutya, ariko ntibishobora kubamo ikintu. Kuko jewe uko nagumaga numvaga bigiye kubamo ikintu, ariko ntabwo byabahemo ikintu. Iyo situation rero nuko yari fani yarantinyuye. Navuze nti sinzongera gutinya, n'ubundi ntacyo ntinya, ntabwo bizaba ibintu ngo bibe ibintu nyabyo. Ubwo rero nanjye nta gituma ntinya. Ubwo natangiye gusenga ntinyutse nshize amanga, nubwo umuntu yagira ngo aratinyaga abarenga, ariko ntamutinyaga abarenga. So ariko iyo situation yarantinyuye, ubwo ntangira gusenga neza. Noneho ubwo nibwo nabonye ko ntangiye ku ibitero bigabanyutse. Ibitero byahise bigabanyuka, biragabanyuka pe, numva ko bimeze neza muri jewe. Bitangiye kugabanyuka, bisa bigenda bishira, nza kuba nsenga mu gitondo hari ahantu. Noneho nza kurota wa mugabo nababwiraga, nongeye kumusubiraho, rya torero ryabaga hafi ya Nyabugogo, b'Abanyarwanda twahuriyeyo, na ya korali yabo n'abantu babo bose.
kandi uwo muntu yigeze kuhaza nyine uriya Dr. Owori uwo nguwo David nza kumurota noneho nkabona ari we umpamagara. Uwo munsi nabirose mu gitondo cyaho arampamagara. Mbega nge nari namubonye nawe ari wicked, urumva nari namubonye mu nzozi ari wicked ukuntu. Arangije amamagaye arampamagara arambwira ngo yarari ngo mu bihuru asenga ngo ishusho yanjye imuca imbere. Ndamubwira nturakoze se kubera icyo umpamagaye uri wenyine. Ati ntabwo nari ndi kumwe na madamu, nari ndi mu bihuru nsenga ishusho yawe inca imbere, niyo mpamvu nguhamagaye kuko twara exchange telefone. Naye ndamubwiye nti nawe nakurose ariko. Ati se ati mbwira ati wandose ukora ibiki? Ndangije ahubwo rero nanjye ndabimubwira. Umugabo ambwira ibintu, ambwira ati se aturiya muntu wowe umubona ute? Ndavuga ariko njyewe si mubonamo umukozi w'Imana. Ati yego, ati nanjye twarabibonye, ati nanjye uriya muntu ati nabonye ko atari umukozi w'Imana, ati yamaze no kugera mu rusengero rwacu asiga dusenye ko yaje avuga ko abantu badakuriye gutura. Aravuga ati kandi yari afite amafaranga menshi, ati yazanye amafaranga menshi cyane. Aravuga ati ngo haraho yari kuri hoteli yaraye ngo umuntu ngo umugeti waho ucunga gate umuzamu waho ngo avanamo igipfunyika cy'amadolari arakimuha. Ati rero yari afite amafaranga menshi, asigabuje abantu gutura asigabuje abantu gutura, hanyuma ntiyanaduhara kuri ayo mafaranga. Ati rero ngewe ati twagiye tubona n'imikorere yabo, tubona hari ibintu by'imyuka mibi, tubona atari byiza. Ati rero ati nanjye ntago nzasubirayo. Ndavuga nta kibazo, ni ngewe ko mbibona nanjye hari ibintu mbamo, ntago nzasubirayo. Ngewe ntago nasubiye ubwo twagomba gusubira mu mwaka utaha. Mubwira ko igiterane nakiretse n'ibindi, naje mubwira byose. Kumbe umugabo yari umwe nawe icyo gihe tuvuyeho yagumye asubirayo. Aho ndavuga you never know, nzajyayo ninjya mu Rwanda nzajye kubaganiriza. Icyo gihe nahise nagomba kujya mu Rwanda. Nagiye mu Rwanda njya kuri rya torero, umudamu aranyakira n'umugabo waho nawe twahuriyeho asa nkaho yinjira azamuka ajya gusenga. Ndamubaza se mumeze gutatoya? Ati bano bantu ati ngewe nasanze hari ab'imyuka mibi, ati nkuko wabibonye, kandi mageze nsanga mu itorero ryabo hari abo bantu bo muri Kenya baje kubasura, kandi nawe yarafite gahunda yo kujyayo. Urumva rero bakomeje bakorana nabo, ariko umugore naje kuvugana nyuma yaho ambwira yuko ari umugabo wakoranaga nabo ariko atakoranaga nabo, kuko yaravuze ati gihe wazaga hariya bari no mu bintu bya gatanya ukuntu bashaka gukora divorce sizi ko byari byarabagendekeye. Urumva nta muntu wagiye wavana yikiza abaye akorana n'uriya mugabo. Bagiye yari kapo bishojeje batandukanye, kuko uriya mugabo we yashaka amafaranga yuriye, uriya mugore sinzi bye. Ariko icyo nagusaba harya ni buri apotre ni buri bishop umbabarire sinibwa titre yawe, icyo nagusaba nuko usengera abana mwajyanyeyo kugira ngo bahambuke niba batarahambuka. Urabona ko biriya bintu wewe warabibonaga kundusha, ariko niba muri iki gihe n'uyu munsi wa none ahangaha reba iyo myaka ishize yose byaradukurikiranye, ubwo nabariya nabo bigomba kuba byarabakurikiranye. Ngarutse rero nibwo maze kumenya ko uriya mugabo nawe bagikorana n'iriya tore bagikorana, uriya mugabo nawe namwiciyeho. Sigara nsenga rero none ibitero bisa nkaho birangiye. Umunsi umwe rero noneho byararangiye ntakitinya nsenga neza, nza kubona inzozi, mbona umurima w'ibigori abantu basarura, ari abantu benshi basarura ari benshi. Ndangije nza kubona muri uwo murima w'ibigori nanjye ndi kumwe n'abantu basarura, ariko turi abantu 10, ariko bari abari benshi. Aho niho naboneye uwo mugabo arambwira ngo Jacqueline ngo I will also go to heaven. Ibyo birangirira aho ngaho. Imaze nk'ukwezi maze kubona izo nzozi, nibwo nongeye aho nakoraga mbona noneho hari hashizeho nk'imyaka 4 gutyo, nk'imyaka 4 mbona umugore umwe w'ahantu duturanye, tuvuge ngo iminota 20 uvuye aha, 25 uvuye aha ngaha, aza gusaba ubufasha bwo gutangira itorero ry'uriya mugabo. Kumbe nyuma yanjye hari abandi bagiye bashaka kumuzana. None kuko yashakaga cyane kuza muri iki gihugu, byabaye ngombwa ngo afate umugore, niba ari umuzambiya sinibuka ubwoko bwe, niba ari umuki, niba ari
ibyo byose ni mu bihugu bimwe byo ntabwo ari Malawi ariko niba ari Angola, ni muri ibyo bihugu. Ni umugore duturanye sindamubona ariko email nayo iyo email ndayifite asaba aho nakoraga kugira ngo bamufashe gutangira itorero. Kumbe uwo mugore yagiyeyo noba nisubemo mu magambo ntabwo birimo bijya, ntabwo byanyoroheraga nyine murabyumva. Uwo mugore ariko nta kibazo byose biragenda neza. Uwo mugore ahantu hari sensitive yavuye inaha akajya ajyayo, barangiza baramusengera kuba umupasiteri wabo, bamuha misiyo yo kuza gutangira itorero haraho duturanye. Arangije aza gusaba imfashanyo kuko aho narindi bafasha abantu batangira amatorero kugira ngo tumufashe gutangira itorero. Ndaje ndabisengera nta bufasha yabonye. Urumva uno mugabo yari desperate kuza muri iki gihugu ku buryo yashyizeho n'itorero rye hano ryitwa na ministeri yiwe, bayita ngo niba ari Ministry of Holiness, Jesus is Lord, Ministry of Holiness. Uranteye icyo nzi nuko yabitangije hano muri iki gihugu kugira ngo abone kwaza. Hanyuma uwo mugore araza afatanya n'undi mupasiteri w'umukongomani ngo bamuzane, ariko itorero ntabwo yaritangiye, byaranze. Imana yo mu ijuru nishimwe. Wenda hari ibyo basenga muri underground ariko nta biraba kugeza ubu, kandi Imana izabikomeshe gutyo. Ngira ngo Imana rero yabikoze neza. So umugore yaza kuvugana n'umukongomani, noneho tekereza ngaho ni munyumvire. Umukongomani dutuye mu mujyi hamwe, itorero ryabo riri mu birometero 2 uvuye hano. Ni ukuvuga ngo ni iminota kugenda ngerayo, birometero 2 bura ni iminota 2-3 bitewe na 3 gutwara n'imodoka kugerayo. Aho niho hano yaragiye kuza. Ndagenda ndeba wa mugabo ndamubwira se uriya muntu mugiye gutumira ntabwo ubizi ko nakubwiye ibye. Ndamutekerereza umugabo w'umukongomani, sizi impamvu yabyemera ariko yaravuze ati uyu muntu nabibwira abantu bose nyine nkuko abivuze wenda ntibazaza, ariko yarafatanyije na wa mugore. Ibyo birapfa n'ubusinze amaherezo yabo, ariko ntaragera muri iki gihugu. Ndagira ngo nkubwire rero impamvu ataje muri iki gihugu. Nuko cyagiye yashatse kuza, niyo mpamvu cyagiye yashatse kuza narababwiye mu gice sinzi ngo ni cyakangahe, ariko igihe nababwiraga baba nitwateguranaga nababwiye yuko dutangiye gutegura, umugabo umwe yavuze ngo yagerageje kumuzana hanagarukira ku mupaka w'iki gihugu. Ni ukuvuga kandi cyagiye twari mu bubyutse dusenga, simvuga ngo nigiye wasengaga jyenyine, hari n'abandi basengeraga iki gihugu, ariko nanjye narasengaga. Ariko bari abantu bafite imyuka mibi baradukurura mu myuka, babonye yuko hari abantu basenga mu kuri no mu mwuka bahagaze mu cyimbo mu gihugu. Ni ukuri Bibiliya irabivuga ngo nararebye ncisha amaso yanjye ngo ndareba ngo mbone ko hari umuntu n'umwe bahagarara mu cyimbo cy'igihugu, ndamubura. Ariko twasengaga turi akagurupu gatoya k'abantu, nanjye barimo mbahagarariye. Uwiteka Imana nishimwe. Hanyuma babibonye barankurura kugira ngo mbashe ngende babashe banyice. Nababwiye yuko hari umwana wanjye wari uryamye aho ngaho kugira ngo bamwice babone ko baza hano, ariko ntago banyishe, nta nubwo umuhagamagara wanjye bawishe, kandi nta nubwo bigeze bari bagera muri iki gihugu. Nubwo bagerageje gutangira itorero hano, tekereza abantu bafite amamiliyoni, ndakubwira amamiliyoni. Iyo mvuga amamiliyoni na amamiliyoni, namwe niba mushize amanga mwajya kubyirebera, ariko simbatumye keretse nimba wumva wiyaminiye mu mwuka ko udashobora kuyobwa cyangwa gufata igitero, kuko nababwiye yuko ibintu reba kuri YouTube, ibintu reba mu mashusho bitewe n'imyuka irimo igukurura. Nanjye kuva navayo ubu ngubu ndimo ndeba ngaba ko ari ibintu nashaka kwibuka neza ko numvaga ngomba kubyibuka, nibwo nahisemo kureba ibyo bintu, kuko nzi igihe nagiriye nabigugura mbona kuko nari ndiyo mu minsi 3 iheruka y'ukwe yo mu 2011 winjira muri 2012. Wumva ari imyaka 12 yose, ariko ntago nabashaka kuvuga ibi bintu neza ngo nabishyira ku mugaragaro. Yego ntago nabaga kuri YouTube, ariko nanone kubivuga byari ikibazo. N'ubu ngubu mwabonaga kuntu ibintu byari bimeze, ariko mu by'ukuri Imana yabanye nanjye ndabivuga. Ariko tekereza umuntu ufite abantu baba miliyoni, umuntu ufite amafaranga n'amafaranga, iyo agiye hagurutse aherekezwa n'abantu baruta ba perezida wabo, abafite abasirikare. Twebwe icyo gihe hari kera, ariko twaherekezwe n'abasirikare n'abapolisi 600 n'imodoka zigenda ngo wiwu n'amapikipiki.
rero ubu ngubu byo birakabije noneho ubu ngubu muzamureba agiye ngo za Venezuela yakirwa n'abaperezida baho n'ahandi abantu bafite amafaranga angana gutyo ariko kubera abantu bakiya basenga kubera amasezerano y'Imana kubera Imana ko igomba kwisha icyubahiro ntago aragera muri iki gihugu kandi Imana yo mwijuru izabikomeze iki gihugu ntazakigeremo kugira ngo amenye nubwo yita yuko abera hose icyarimwe yuko yita ko ashobora kuba ari iwabo mu Nairobi akahagarara aha ngaha yabishatse ariko Imana yo mwijuru yaramuhinyuje imuvanaho rero ndeka mbabwire ngo abantu musenga nimubona ibintu ku gihugu cyawe mukabona yaba ari bifatika n'ibidafatika mujye musengera igihugu kuko Imana irinda igihugu kandi y'abanyagihugu bagisengera irakirinda pe yego Imana izarinda ari mutanasenga izanarinda ariko mu by'ukuri mujye musengera igihugu cyanyu natwe turasengera igihugu cy'u Rwanda dusengera n'iki gihugu ariko tekereza ibyo byose nkubwiye n'ubu ntarahaza kandi tekereza kugera urwego ku muntu ufite amafaranga afite ubukire n'ubukire kuko bigenze simbizi afite abantu namwe muzareba ibyo biterane bya aba yateranye cyane iyo muvuze ngo ni end of conference cyangwa hari ibyo biterane ateraniramo murebye amamiliyoni y'abantu hahari n'abanyakuri n'abanyarwanda bajyayo Imana ibavaneyo mwasanga ayo mamiliyoni y'abantu ari menshi cyane ariko ayo mamiliyoni ntiyabashije kumugeza ahangaha ndagira ngo nkubwire rero ngo Imana dusengera komeye yiruta ibyo byose rero icyo nabashishikarizaga bene data nawe uzi Kristo nawe utamuzi Kristo wowe uzi Kristo guma mu ijambo ryawe mushakiremo nawe utamuzi mushakire mu ijambo no mu kwizera kwawe kandi musabe Imana muri ibi bihe bya nyuma kuko Yesu ari hafi kugaruka ntabwo nzakomeza urumva turashojeje kuko ibindi byose nibirangira namaze kumenyera ibi byose nzajya no kuri YouTube mu zindi ndimi kandi nzavuga Imana yo mwijuru nibana nanjye nibishaka ikabinyemerera nzabikora ariko ubu ngubu reka tube tubivuze mu Kinyarwanda Imana rero ibarinda aho muri hose kandi Imana ibahe umwuka wo kumenya imyuka iri mu bantu Imana ibarinde kwirukanka mushaka ubuhanuzi kuko abo nanjye burya kantu kandi kandimo deep ntago byara gukunda Imana cyane ariko byara gushaka n'ubundi confirmation y'izo zizanye narose nshaka ubuhanuzi ariko ntago navanyeyo ahubwo navanye ibibazo ariko n'ibyo bibazo ndabishimira Imana yuko nabonyemo ibisubizo ubwo rero ubutaha mutegereze icyo nzabazanira nabwo nzabazanira ubundi buhamya ntimugire ngo muri Afrika niho habera ibyo bintu gusa no muri iki gihugu habera ibi bintu ariko Imana yacu yo mwijuru irita byose ahagutse nahanje nawe